Mitsutsu wambeshya amafaranga, ndabona agarutse, ndebe noneho icyo ambeshya. Tumbaze abantu bari gukorera neza. Arazi ko nabyibagiwe. Oya, nta kibazo kabisa, kuraje ziriho kandi ziriho zose ni nziza. Ariko Arisudi tugomba kubonana. Nari ndi ku ka interview gakeya, ubu twari turi kuvugana hariho na kamera. Samedi? Ewana umuntu yahagera kabisa ntaribi. Umuntu azahagera kabisa turebe ibyo ari byo. Samedi ubwo ngubwo reka nze mbishyire nabyo muri gahunda. Hanyuma umuntu azahagera. Sawa sawa Arisudi muhungu wanjye. Arisude ni umuhungu wawe? Ndacyafata videwo rega Kuva mwana. cya gihe. None se Ko wowe nagiye nkatsapa. Ariko sha. Ntabwo mwana. Izi ni viyuzi gusa. Nta viyuzi mwana wanjye. Izi ni viyuzi gusa. Nta viyuzi, nta viyuzi zarabuze. Uyu munsi noneho nasohoye video ifite iminota 40. Ndaka. Imwe igice cyayo cya kabiri cyo nari nayibanjirije. Narayisohoye ikubita 70,000 mu minsi 2. Ndavuga mpita ndyoherwa, ndavuga ati noneho kana uploading iminota myinshi. Kuva saa 6 kugeza aya masaha saa 11 ngubu zirageze. Ntiruzuza n'icyatanu. Reka reka reka. Byagenze gute se? Babonye ari ikiganiro? Babonye ari interview? Ikiganiro noneho ndagaca. Uwo muvuno w'ikiganiro 45. 45 papa. Yari yikinnye ubu ni ibiki wari Ni oya wakinnye? Ni banga yinuza tu, ni banga yinuza y'itorero urusengero nyine. Ah, nabonye igice cya mbere. Igice cya mbere ese ndyoherwa rero. Ese ndavuga ati rero nukanze mbakubita iminota myinshi ifatika 40 nayibatsibuye, ariko bavuze ati uyu munsi nta views zituguha. Pole sana kabisa, ariko buriya iryo video ikwama nk'uyu munsi ejo igahita itumbagira. Nanone. None se wowe wagiye uncitse ariko Iby'amafaranga? Wancitse bwana, wumve ngo nabuze n'itike kandi wari wayinyemereye. Aze koko biri seriye, none uracyafata video? None ndakina nawe se, wenda nyaburire kuri wowe sengisa wari unyemereye nyabone mu kiganiro. Shamuza ubanza amafaranga uyakeneye. Cyane. Kaguhe nka 2. Ni ukuri kw'Imana. Ndacyayafite nayo, ntabwo ari we ibi ntabwo mbirenze, kandi nabyo hari igihe nshobora kuza kuri Plus hajye bakita guteka akabari kawe. Plus One Pub. Plus One Pub. Yose kuri kumwe na shitani hano, shita we ntabwo baguha nka senyisa, ndagusaba iki? Nayanga se nayanga. Ayanga. Amarasha. Bamubwiza ukuri, amazaza twumvikanye ko ari buyansubize, ariko we nzara ufite. Muri iyi minsi Imana, muri iyi minsi irakaze. Ntabwo wayansubiza. Nayagusubiza se jewe? Umwana wanjye ndamubwiza ukuri man, ndagukunda bya hatari. Nanjye ni uko bro. Wallahi pe, ntabwo nakubeshya. Ntabwo nakubeshya. Gusa muri iyi minsi uri gukora cyane biri kunshimisha. Merci kabisa. Biriya biboro umuntu uri gukora. Ewa noneho haraje hashye. Oya, ubwo ubu ngubu muri kano kanya uri mu maboko ya Etsy, uri kumva? Ntabizi se. Umeze neza ubu ngubu. Oya burya ariko kuva na kera, ariko kuva na kera Ubu ngubu Umva se, ongera umusubiremo ngo ndagukunda mwana, mbonye biteye agahinda ukuntu. Ndagukunda ngo rankunda. Nta rundi rukundo rwo kuvuga ngo mba ngira ngo nkwikize. Murebe Bagira ngo- dore ni shitani, reba inaba yambaye. Reba Mitsutsu we nawe. Mbago nambaye wenda ibiboro bya danger n'ibya shitani, ariko mba nagerageje, mba nateye ikirenge. Ariko cya Mitsutsu, Rwanda. Wenda sinkumenesheje ibanga, twari kuzabikorera video wenda ejo, ariko hari impano wari wageneye ntuze shitani, ntuyibagirwe, kandi igikapu cyawe kiri hariya, ntaboneka rwose imbere ya kamera. Ahubwo Muheze iriya mpano wamugeneye shitani akure mu ziriya nigi zimeze nk'iz'abacuraguzi. Ntabwo zaba nawe. Sha, muremere. Ariko mba nkubwiye. Nzagufasha kwishyura. Mvugisha ukuri. Ni ukuri kw'Imana. Ndamubwiza ukuri, twakoranye igihe kinini, nari nahamagaye muzosi kare twavuganye, arambwira ngo muraba muri kumwe, ariko twari tumaze iminsi tutabonana kubera ibiboro by'akazi n'iki n'iki. Numvaga no muri iyi minsi ngo nta nubwo uhari, nturi no ngo wari waragiye gukanda. Sinzi ibyo Twagiye bagiye gushakira- gukora. tuba Ariko twagiye njyewe gushaka mufitiye ahandi. impano y'umukufi. Wallahi. Ntabwo nyikubwira kano kanya, manze nkukwereke. Ntabwo ni fresh kabisa. Ariko pe, mba ngira ngo twese, sibyo se? Ewana kabisa. Reka turebe iyo mpano. Kubeshya, ikirombe cya mbere. Nyagasani. Ngutemo papa, do n'ibiciro biba biriho. Izi ni za, ntabwo ari za Turebe ibiciro. Dore ngizi ibiciro, do biba biriho. Kahota. Wabibonye, wabibonye? Amadolari 37. 37. N'ibice 99. 99. N'icyenda. Iyo mpano yose urayikuye? Ndayikora njye, nyihaye shitani. Ni umuntu twakoranye guhera mu bapampe kuzamuka. Twagiye dukorana n'ibindi bintu byinshi kandi ndacyafite n'akandi bugure, ariko banza ukuremo ibi Nakuremo ngibi. ibyo bintu. Nta ibintu ngo by'amababa. Iriya ni igufwa nyagufwa. Wowe ukamubara ubundi Ndebera mubaze pe. ikindi kintu. Ese uzitwa shitani? Njyewe nitwa Mitsutsu, uri kumva? Ariko shitani ni Aho izina ry'akazi. yagenda kuramo amahembe wowe. Ya, Nigeze no kuza nayakuyemo. iwanyu nsanga uri kumwe n'umukecuru w'imyaka 72. Yaje kunsaba umuti. Bakoraga iki se? Yaraje kunsaba umuti. Akuzi kurusha wambaye neza, agaragara neza. Man, bro, njyewe ntabwo ari ibyo kubeshya. Wallahi. Shita. Mnaona? Wananivalisha. Dore idolari. Ewa. Urumva, akira, ngenda cyagutamo. Ngaho da. Cyagutamo kabisa. No ku kaboko. Kugira ngo muri kubibona. Ku kaboko nangahe? Ihagaze amadolari 15 nabwo n'ibice 99. 90. Akira hano njyewe shitani Umusaza kabisa. abahebye kabisa. Ewana. Aho yanjye noneho mu rugo, urumva ntabwo nakazanye, mfiteyo uturayibani. Yes, uturayibani kabisa. Atwe yazaza tumuha. Si ureba sha, hita uba nk'umuraperi wa hip hop, wasanga unafite n'indirimbo. Oya. Tumetoka mbali, tumefika mbali, wanajua, tumetoka mbali, tumefika mbali, tutaruka juu. Si ureba. Watatuona Noneho brother. si ureba noneho? None, Ureke biriya bintu byo kwa Nyabingi mwana. By'amahembe wallahi. Ibintu by'amahembe mwana. Kila mwana wanjye. Byihorere bana. Ewana kabisa. Uze noneho nkwereke ikintu cyerekeranye n'agasusuruko. Agasuko. Agasusuruko rero ni ak'abasirimu. Ndabizi. Umuntu ukanywa agomba kuba ari smart. Kabisa. Na agomba kuba ari smart ku myenda no mu mutwe. Oya, ni mu mutwe ni smart bro. Uri kubyumva? Kabisa. Agasusuruko kanywebwa n'abantu bize, bafite vision. Ewana kabisa, byose ndabifite, narize, Urize. smart. Ugomba kuzajya unywa kabisa. agasusuruko rero kugira ngo umubiri wawe ugubwe neza ndetse n'ibitekerezo. Harimo ibintu byinshi mu gasusuruko. Ibiki. Akanyabugabo. Akanyabugabo. Kweli. Buriya sura ko wari umunota umwe nawe sinzi kugera, ariko bro, Oya, oya. wakabanje, uretse gatoya wakabanje. Wakabanje, izina ry'Imana, Eve na Eve. Iminota 3. Eve ngitatu. 5. Eve na Eve. Eve na Eve. Igera kuri nka 25 wayitera. Ntumbwire. Mperutse kwica umuntu neza, Dominique. Barashyingura neza neza. Nkubita nk'itandatu, uba wumva ko yahita yiyongeraho. Oya, itandatu ntabwo wayitera. Bro. Ikindi, agasusuruko wumva bitameze Fresh. wenda hari ukundi kuntu kari kukugora, kuko ndabizi uri umukene. Oya, iryo jambo ntabwo ari, ntabwo ndi umukene. Oya, shitani kambwira tujye tureka kwirarira. Abana Tujye n'ikibuga- tureka kwirarira gusa. Abantu bose Yego, nuko bifuza ko oya. bino bintu babigenda babibona Reka uko nkwereke bishaka. rero ikintu cya mbere. Wabuze kepo y'ibihumbi Burya- 5 burya, se? Oya, Wayibuze ibyo se? ndabifite. Ariko mujye mwemera. Oya, mfite kepo. Urakomeza uburenda nuko kwaka imashini ibiboro guhindura. byanjye, bro. Man, serious. Oya, nkureze umuntu ikintu Ubwo ngo bwose abugize filime. Yabigize. Oya. Ibaze. Burya rero se umpaye impano. Ako yari akantu ushaka kunkorera. Nagushimiye. Yari akantu ushaka kunkorera. Sibirata, Umva, hari sibirata. akantu ushaka kunkorera, ka kantu ko mu bapampe ko kumera nk'ikirura. Ibyo ni ibintu byanjye bisanzwe, ariko mbere yo kubikora reka burya iyo uhaye umuntu impano ivuye ku mutima Oya, biba byiza. Nanone oya, ntabwo ariko ntukashengure umutima w'umuntu nanone, ntabwo biba Ariko byiza. koko mwajya mwemera. Urabona, kwemera turemera, ariko Umutindi jya wemera. Ntabwo ndi umutindi, ntibibaho. Reka nkwereke ko impamvu mbwe n'umutindi, reka nkwereke mbuye guhereza umuntu ikintu waba uri umutindi. Oya. Ah, mbese nkwereke, si ibintu mazi, si ibintu, si impano mazi. Oya, nose ubu ngiye ko ndi Oya, imbobo? Itonde gatoya. Oya. Ngiye ko ndi imbobo, Kuba imbobo nkaba ndi n'umutindi mu Oya, cyayenje, nta ariko nta kibazo. wundi muntu ubizi. Nta Uri kibazo. kumva? Nimba uri umutindi Ibyo bintu ntubisubize, ukaba man. n'imbobo, wumva? Sawa, nta nawe nta. Bivuye ku Oya, mutima. nta. Ah, bivuye ku Nta mutima. bivuye ku mutima. Umpaye ibintu bivuye ku Uri mutima. umutindi. None urengeje Okay, nk'umutindi. sawa. Ntabwo ndi umutindi. Uri umutindi. Ntibishoboka. Uri umutindi. Ntibibaho. Wari ugiye kubinsubiza. Ati, man, Uretse gato. ntabwo ndi umutindi. Itonde, itonde, itonde. Iki, ntabwo Uretse ndi gato. Guhera amafaranga. Uretse gatoya. Ndi umutindi. Itonde, akira. Reka nkwereke. Uretse, itonde, itonde, itonde. Yego. Uretse mansozi, uri umutindi. Ntabwo ndi umutindi. Yansubize. Akira. Shitani ko yihagazeho ura. Oya, buratse, ntabwo ndi umutindi. Akira, akira, akira. Ze, ntabwo ndi umutindi. Akira noneho yose. Oya. Oya, naya, oya. Burya reka Njyewe ntusubize. buretse nkubwire. Do. Nyumva, Abantu bari kutureba, buretse gato. Itonde. Umuntu w'umuntu, ikintu wakwiye ku mutima kumva, ntuzavuge ngo uri umutindi, never. Yansubize. Ati ase. Njye ndakuremeye. Aya, areka nkubwire sha. Umva nkubwire, umva, ndakuremeye. Yewe, wayampaye ukabinyitara. Oya, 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 oya. Nanone reka tuvugishe ukuri. Oya, yansubize. Buretse. Yansubize. Guhereza umuntu n'uwo muntu inzu, sibyo, wo mu kantu habi, ukamucyura ngo ni umutindi, iriya nzu nta mahoro ayiboneramo, ndakavuna umuheto. Niba utari umutindi, yanze. Akira, daka burundu, imfura y'umwana wanjye nabyaye nkuko narayize, ndakakubitwa n'inkuba. Akira, bayifungura gute? Shitani yanze agasuzuguro. Oya, nanze agasuzuguro. Ndabifungura. Bifungura. Nanze ntago ndi umutindi. Tita, uzi ikintu ngiye kugusaba? Ariko Buretse gatoya, buretse gatoya, kamanza mbikuremo mbere y'ibyo uzamenya agaciro. Oya, oya, babirebe. Buretse gato, njyewe umva nkubwire. Bavuga Babire- oya, nkubwire, itonde, Bibiliya itubwira genda gace ngo wa mutindi. Bibiliya itubwira Ceceka ngo wa mpyisi, witonde. biratubwira, umva, Buretse umva, gato. Bibiliya itubwira ngo Nta mucire Bibiliya, umugani. njye ibya Bibiliya Umva, simbi. tega amatwi. Ibya Bibiliya Iherena simbi. riri ku jisho, iherena, Iherena ni sibyo? ibya so. Itonde gato. Iherena riri ku jisho ry'ingurube, Buretse kumva? gatoya. Nguhambe Itonde, iki? buretse gatoya. Eh. Buretse gatoya, ufite iki mu mufuka? Njyewe Eh. mfite telefone yanjye nziza kandi smartphone. Niyo telefone? Ntayo naguha. Nyine buretse gatoya, buretse gato. Uravuga ngo urampaye impano ngo ndi Telefone yanjye irihera. Ariko shitani, ibintu by'iherena biba muri Bibiliya burya. Bavuga ngo bavuze ngo uriya herena umukobwa yambara Koko telefone yanjye igiye. ku zuru ngo riba rimeze Barayitwaye. Telefone iri? Uyishake. Nkwereke ngiye. Wayishake se, wayisize? Okay, ntacyo, kadukoresha iyi. Nta kibazo. Tunagana ku musozo. Tuzagana ku musozo. Akira, buretse gatoya, amuzo, iyi ni telefone yiwe, iyi ngiyi ni agatoya nkoresha, arakuramo simukadi. Shita, mwana, uri umutindi. Nakubwiye nje, nakubwiye telefone Noneho zimwe rero, buretse okay, gato. sawa, noneho wowe Telefone urayizi. ni zimwe. Tunagana ku musozo. Wowe ufite telefone. Ngiye yimunyita umutindi, ushaka kunyita Oya, impyisi. umva nkubwire. Yime, yime. Kuyinyatsa. Njye nyita Oya, ntabwo buretse mbanze nkore. njye ntabwo Njye nyita umutindi, buretse, nyita impyisi, nyita impyisi, oya, ntabwo nyita amabere ya nyoko. Oya, ntabwo bishoboka, ntibibaho. Shaka ikintu nyita Umva nyine nkubwire. telefone yawe ntabwo nyiburamo bibiri. Mbere umva nkubwire. Aho- Kuguha telefone nkongeraho ngo umutindi. Iwe bime, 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 bime. Reka nkwereke. Buretse Buretse. gato. Buretse, oya, buretse kunsakasa, itonde. Baba we, Buretse imifuka waratobotse. Imifuka yaratobotse. Utera umwaku. Reba Nutu umufuka nyika umukaka avese, ave, buretse harimo ya mahembe, ave. Mahembo sha, uzapfira mu mahembe. Wamusubije se? Gahunda ye wayimuhaye? Yego, buretse nkwereke. Tuganire ku musozo Dore rero. ngibi, ndagenda byambaye ibyanjye. Burya umuntu naguhikira akavuga ngo umuti, ntuzabifate. Ex, wenda reka dusoze. Dusoze. Sibyo? Reka twe dusoze. Ntago shitani wenda ahangaha twari turi, nubwo yansubije amafaranga, njyewe muntu uri kuri iyi kamera, muntu nushaka uzanyite umwana wa shitani, apana wowe shitani w'ikuzimu, unyoherereze ku madolari, unyihere rwose. Ntacyo bizaba bigutwara. Nta kintu bizaba bintwaye. Shitani rero ushaka kuba umusirimu, ntashaka kuba umutindi, ntashaka kuba ikigoryi, ariko akaguma mu kanya Akagumana agaciro ke. Mu kanya ndagutegana katagisi voiture. Hoya. Buretse gatoya, buretse gato, mu kanya turahura. Shitani tujya Oya. dukunda guhura ari muri siporo n'icyuya cya ganje. Muri Ntabwo ndi muri siporo. siporo, urarya iki? Ngenda. Urarya iki? Iwanjye ndarya. Wowe rero iranaza no kugufunga, Ntibishoboka. urica umubiri, urohotera umubiri Burya tukureba wowe. ntibaho, ariko none ikindi- Shitani, ngaho natubwire kubera iki wanze agasuzuguro. Bo, burya impamvu kwanga agasuzuguro biba byiza, burya agasuzuguro ntabwo kaba keza. Impamvu ni iyi: burya umuntu naguha ikintu agikuye ku mutima, ntazarenze ibindi bintu, kuko Bibiliya tubwira ati ngo kano kaboko Ako k'ibumoso- Bibiliya wize he? Buretse gato. Wowe uri pasiteri Nzira Mpyisi. Buretse gato. Bibiliya Uri tubwira ngo- Gitwaza. Buretse nyine ngo Uri nde? Nyine nyine nanjye wavuze se, kuko Bibiliya tubwira ati wakwitonze. Bibiliya tubwira We ati ngo Bibiliya waretse kabivuga, ijambo ariko Bibiliya tubwira ngo ry'Imana wirizana muri bino akaboko k'iburyo nigatanga, ak'ibumoso ntikazamenye ko hari icyo akaboko k'iburyo katanze. Katanze. Sibyo? Reka Urumva ibisigaye tubyibarize abadukurikiye. Yego. Ese koko ibyo shitani akoze nibyo? Yanze umugayo, yanga amafaranga. Njyewe umugayo ndawemera, ndashaka amafaranga. Muyanyoherereze kuri 0781967293 mundemere. Sawa cyane. Ngende umutinde amuze buretse gukora. Oya. Buretse gatoya nima Kuba ibyo umutindi- umutindi yima. Nyine kuba umutindi, Ceceka ikigo hari uburyo kuba umutindi buretse bubaho. ikigoryi gikora akazi. Umuntu ushaka amata ya Top Milk, amata aryoshye, amata ushobora guha umwana wawe akagira ubwenge, nawe ubwawe ushobora kuyanywa ukumva uguwe neza, waba uri mu kazi, waba no mu bindi bintu, ahantu henshi Top hatandukanye. Milk. Yego. Ikindi, niba utabonye amata ya Top Milk, fatirana uha abana bawe Didosi. Didosi. Didozi, niba wenda hari ukuntu bimeze gutya na gutya na gutya na gutya, icyo ngicyo tukiveho. Gusa ibyo bintu ndabibashimiye, ni byiza. Muntu w'agasamusamu, muntu w'agasamusamu, ndakwinginze, niba uri umusirimu, unywa Napoleo. Napoleo. Jya hano kuri Plus iki? Plus One Pub. Iba hano Kosimusi, ni akabari kagezweho mu kuboko uva kuri 40 uzamuka kurya nyuma, ni mu kuboko kw'ibumoso, mu cyapa kiri iburyo ariko mu kuboko kari ibumoso. Uri kubyumva? Uhita uhabona, ni kuri Plus. Ubajije umuntu ahita ahakwereka. Genda ujye muri ako kabari, unywe inzoga ya Napoleo, uze tunakine biyari. Niho dukunda gukinira biyari kuwa gatanu, kuwa gatandatu, ku cyumweru, mu masaha nk'aya ngaya nimugoroba. Mitsi, urakoze cyane. Ikindi, buretse tuvuye kuri Napoleo, buretse ikigoryi, buretse ikigoryi gikora akazi, buretse ikigoryi kibanza gikora, niba ugiye ukabura inzoga nkubwiye, ugasanga ku kabari nta nzoga, iyo nzoga ntikayifite, aka gasusuruko. Agasusuruko keza Uzaze cyane. wambaye neza, gahabwa abantu bambaye neza b'abasirimu. Murakoze cyane, Mitsutsu na Murakoze cyane, Shitani. nanjye reka njye mu kazi wanjye. Sawa sawa. Asante sana.